Sisha, noneho wabonye imbaraga zigukura mu mubiri, wiberamo ibyo bintu urimo. Yo, niba ndi kuvugisha, wahindutse ukamvugisha. Ndikumva, mwana. Munsi w'iki ugiye kujya ese ubundi yabiteje amapasi? Ngera kureba se. Ugiye kujya hehe? Wajya usubiza neza. Ntabwo bakureba, mwana. Ushaka tujyane? Kajyana mu munsi. Sibwo byari ngombwa ra? Retse gato njya akantu itorero. Iki ni iki? Iki ni iki kiba kiri? Bajya basigaye biga, wowe ufatika yo ukicara wenyine ukiga. Weza uteze? Meze neza. Se ntuzasaba? Yego, gusa kandi wapi. Se ntabwo aheruka kuvugana na mama? Mama? Oya. Tante se we ari hasi, ntabwo ari? Sinzi, ntabwo ndajya mu cyumba cye ngo ndebe. Ubwo yagiye nawe urayirirwa agenda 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 akora uko byagenda. Se ko uje umbaza amakuru ya mama, wowe ntabwo mujya muvugana? Ntabwo nzi ko mujya muvugana, si wowe mukunda kuvugana? Sha, nta nubwo duheruka kuvugana. Sure. Ku munsi umwe azaduhamagara, ntawamenya. Koko nk'iyo badufasha bakadusiga hano mu nzu turi abakobwa babiri, baba bibaza iki? Na tantine nawe Urasa baba bavuga wamenya ko ibyo ahari. Byitwa ngo niwe badusigiye. Nta kundi nyine, ubwo umwe muri bo azatwibuka tugarukire. Se wajya ufunga ibisuko byawe? Sha, mbona ni uko musize hariya mu nzu. Mbese imana, jya urwara ibiki mu mutwe? Genda kuvugisha, wanyuze ukambwira ibintu wishakiye. None se wari uri kuvugana n'ishati? Nakoze, ugiye kujya hehe? Urishimye se? Cyane ahubwo. Uza wowe mbonye nk'ukoreye ibintu nk'ibi ngibi. Ese nk'iyo ugiye gutekereza bigusaba igihe kingana ute? Si gutekereza, ukoresha ikibuno, ukoresha umutwe. Ubu urarebye mu bintu byose biri ahantu, reka nce ishati. Mani, ariko ibintu ukora ntabwo ari sawa. Ukwiye gukura, mani, ukaba umuntu Ahubwo se w'umugabo. wabona iki? Ibyo ubona ni nk'imirabyo, ni imirabyo nkubona. Ibyo ntega kubona n'ubundi nzabibona, sibyo? Kuko ntabwo ari we Mana yanjye, sibyo? Ahubwo nungwe no kubona Ubuse ahubwo nk'iyo umuntu w'umugabo watuye ukifata n'akabaraga. ugaca ishati yari iri hariya, ishati se yari iri kukuvugisha? Nungwe no kubona ahubwo watuye akabaraga ngo Man, try to be serious. Biranunguye kuko sinzi uramuje ni Try to act like old one, sibyo? Jya ugaragara nk'umuntu ukuze, man. Ntukajye ugira ngo ubwo buderede niba ari bwo bukoshya, niba ari ibiki. Man, urifashe uca umwenda, man. Uzi ko ari amafaranga uri gukina nayo? Amafaranga ugira se wowe? Hmm? Wowe ugira amafaranga? Warayinguriye. Sinzi nta hantu wayitwawe ahubwo uretse uriya uyu ni umwenda. Ubu narifashe ndagenda ndayitoragura. Ni icyaha. Utoragura ingahe? Man, hari umunsi umwe ushobora kuzakora ubugoryi nk'ubwo ngubwo, nanjye byajagwe, tugaserera tugapfa ubusa. Man, ntukanshinyikire. Si ubwo ubona ibyo ngibyo bisheke? Ufite imbaraga wowe zaza. Hmm? Wowe imbaraga ufite nizo guca imyenda gusa. Nakubwiye ngo jya ukoresha mu mutwe, jya ukoresha mu mutwe, ntukajya ukoresha ubugoryi bwo kuza ugaca imyenda. Umwana nk'umugabo wambaye ipantaro n'ishati. Wagabanya kuntera iseseme. Hmm? Wambaye hejuru. Ni ikigoryi gusa, nta kindi. Ibyo byigira iminsi mikeya. Wakunze ibitenge yawe. Ese ubundi ejo ndetse numvaga tantine ari kuvuga ngo mama agiye kuza, cyangwa numvishe nabi? Tante? Eh. Kumva neza, kumva bivuga ariko. Yabivuze. Ese ubundi nigaritse. Yaza akaza amaze iki hano? Si ukutadusiga hano akigendera? Aha, wamenya nabyo ibyabo. Eh? Wamenya Ese ibyabo. we wapfumuye ryari? Mva wa mutipa. Wapfumura nabi sha. Ese undi Abafite wajyaga wenyine? ibishiko. Sinari nakubwiye ngo uzaze tujyane? Ndakubwiye ngo wijyane. Kandi rero warampaye nimero ziwe, nabonaga nazi ibintu Iyo birimo. umbwira se tukajyana, kuki wishyantukije ukajyayo? Ntabwo mba nshaka kugendana nawe. Ugenda. Wagiye wijyana se ubundi? Uzi ko Uba ushaka mpfumuye? kujyana n'icyamamare. Ntabwo Icyamamare? tuzatujyana rero, jya wijyana ukwawe. Yego, wacyamamare. Ese undi tukiri aho, wa muhungu we byagenze bite? Wa undi tantine yabasanganye. Abandi utinya imbwa rero. Eh. Umuhungu utinya imbwa. Cyangwa wa muhungu yaranyumije we. Nyakuno tante yamukanze agati imbwa imbwa imbwa. Ariko yarabishe. Si wajyaga kumwishirizaho? Uzijijisha umugarure. Ntabwo sinshobora, keretse wenda aciye kuri gate akongera akagaruka hano, kandi nabwo akaza tante adahari. Kandi ariwe uzongera Iyo ngiye aho ukamufungurira. musanze yamwica. Niwe uzongera ukamufungurira. Uzajya ngira ngo nzajya gufungura kuri gate. Utazabanyekera. Tujye Aho tubareka. tuzakugira zamu nibo bajya bashobora Zamu. ubakanga rero buriya agashinze wowe. Cyaza Ntabwo uranyanga. ubibona. Zamu. Izamu nyine byakubera kubera ukuntu uri agashinze. Ariko nta makuru ye mfite, ntabwo aheruka kugaruka hano. Nubwo se Kereka niba araguhamagara. aza nagiye mukirirwana nawe aha. Twirirwana. Kubera icyo umumbajije? Nyine nuko ahubwo naheruka kumva umuvuga kandi. Muvuga se undi muze usibye ko Kandi ngo mwiga ku kigo kimwe. Nese kuba twigana bivuze ko Niwe yarajeje kureba mwe mufitanye gahunda, ahubwo wowe Ibaze ko ushaka noneho njye ibindi. ntanamwibukaga, yahise anyibwira ko aribwo mwibuka. Mwe muri kwijijisha kugira ngo nabyumve. Sha wapi pe. Ariko nyine buriya muhungu uzamuhindure, ntabwo ari Ninde? Sérieux. Njyewe? Umuchéri wawe. Ese ndamuzi? Reka reka. Ah. Mbabarira. Kandi nawe Mbabarira. nabonye mwahuje. Inde? Njyewe? Muzahanze, ntabwo nabona. Njye mu cyumba gato cyaza. Njye mu cyumba gato. Baranyemeje. Uzajye Cyagiye njya mu cyumba si ngasanga wowe se umusohora, ahubwo yarasohotse ahita akubitana na anti hano. Na anti uramuzi, ya mijinya uti mushumurize. Cyaza wa munsi mwahise mutuma nagenda. Wari ugiye kujyayo? Ah, nangiye kujya. Nawe uretse mama nazo uzabimubwira, nzakurega. Oya se, kandi kurega? So wajya wicara hamwe, njye ko mba nicaye hamwe ubona mbaye iki? Ubaye Wicaye iki? hamwe wabiki? Ese njye sinicaye hamwe? Kurigase mu karenge. Si turi hamwe? Ugenda, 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 ugenda mu ngo zabo bazakuroga, uzagwa Ntabwo hanze, njya. uzagwa hanze. Wari ugiye kujya heza? Harya ubwo nayo ngiye kujya sinanayibuka. Wabyibuka se ufite ahantu henshi ho kujya? Yo. Sha, ngira ngo se simuzeho gatoya, nibwo ngera mu rugo kandi ndabona bwije nyine, ushatse wareka tukazaganira. Uri gukora ibiki? Ni mu kazi. Ni mu kazi. Fresh. Bimeze Biragenda. bite? Bimeze bite? Sha, nta kintu uretse kunanirwa tubira. Birimo biragenda. Sha, wimbaza gusa. Gusimisha ibyo uhora, nta wundi uva he? Se wari n'umukobwa yarampamagaye. Byari ngombwa.